2017 2018 itangiye hamaze kuba impinduka zikomeye mu buyobozi no muri guverinoma by'umwihariko mu bikubitiro bashyizwe muri guverinoma kuwa 31 kanama 2017 abakiri muri iyi myanya bari munsi ya 50%. Ku basesenguzi n'abafatanyabikorwa batandukanye ba leta ngo iki ni ikimenyetso cy'umuvuduko w'iterambere nk'uko bitangazwa na Butare James umwe mu bayobozi b'umuryango Action Aid ndetse na Businge Anthony wo mu muryango Aje Prodo Jijukirwa. Habayeho impinduka zitandukanye ariko igihugu gitera imbere kihuta mu iterambere kiba gikeneye n'impinduka zitandukanye. Twe twakwishimira ko izi mpinduka zigaragaza ko igihugu kiri mu gutera imbere kiri ku muvuduko gikeneye n'amaraso mashya. Buri gihe amaraso mashya azana impinduka, azana umuvuduko mwinshi. Navuga ko ubirebye abibona mu nzira y'iterambere igihugu kirimo. Iyo urebye abasigaye muri guverinoma mu gihe kingana n'imyaka ibiri se cyangwa itatu usanga mu by'ukuri ari bagera kuri 48%. Ibyo rero bivuze iki? Bivuze ko mu by'ukuri ntabwo abantu benshi bashoboye kugendera ku muvuduko iyi leta yihaye, ndetse iyo urebye n'ibijyanye n'icyerekezo na gahunda y'imyaka 7 ya leta ya NST1 usanga mu by'ukuri bivuze ikintu kinini. Rero niba ibintu biri muri ya NST1 cyane cyane birimo gukora transformation cyangwa se ihinduka rigaragara mu bijyanye n'ubuzima bw'abaturage, abayobozi benshi bakaba badashoboye kujyana n'iyo muvuduko, byanze bikunze bazasigara. Ndatekereza rero ko leta uburyo irimo ireba amaraso mashyashya ikayongeramo kugira ngo barebe ko baziba icyuho, ariko banazana n'abantu bashoboye kujyana n'uyu muvuduko leta yihaye. Uko izi mpinduka ziba niko abaturage barushaho kugaragaza ko bafite inyota y'iterambere, haba mu kugezwaho ibikorwa remezo n'ibindi bikorwa bigamije guhindura imibereho yabo. Ibyifuzo by'abaturage turifuza yuko aho amajyambere uko ari gukomeza kuza dusatira adusanga, biradushimishije. Twabonye amazi, twabonye umuriro n'ibindi rero byakomeza. Murabona kaburimbo ndende irahari hano igahanga, umuhanda munini ugaragara, n'abagiyeho bazakomerezeho. Ibibazo bibangamiye abaturage ni ikibazo cy'amazi ahora agenda n'imihanda itarakorwa neza, cyane cyane nko mu nce z'ibyaro. Ku miryango itari ya leta, ikibazo kijyanye n'imibereho myiza y'abaturage ni kimwe mu bikwiye kwitabwaho by'umwihariko. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'ihuriro ry'imiryango itari ya leta John Bosco Nyemazi ashimangira ko iki ari cyo gipimo gikomeye, nyamara ubushakashatsi bwa RGB werutse kugaragaza ko iyi nkingi yasubiye inyumaho amanota 7%, kuko yavuye ku manota 75% umwaka ushize ikagera ku manota 68%. Imibereho myiza yasubiye inyuma, ibyo ni bisaba yuko abantu bose dukwiye kwisuzuma, haba ari mu byo dukora muri intervention tugira, haba ari inzego z'ibanze zihura n'abaturage umunsi ku wundi, n'ahantu dukwiye gushyira imbaraga. Imibereho y'umuturage ni nacyo ahanini igihugu kiba giharanira. Mu ijambo yavugiye mu muhango wo kurahira ko abayobozi bashya baherutse gushyirwa mu myanya, yabasabye kwirinda imigirire n'imyitwarire yatuma bahusha intego yo guhindura imibereho y'abaturage. Inshingano zo zirazwi, zisanzwe zivugwa, zisubirwamo buri gihe. Nibyo abanyarwanda badutegerejeho, harimo n'abayobozi bagiye muri imyanya mishya. Ngira ngo kuzuzuza ni inshingano dufite. Sinshidikanya ko buri wese azakora ibishoboka kugira ngo izo nshingano zuzure. Mu mwaka utaha wa 2020 nibwo u Rwanda ruzasoza icyerekezo 2020 hatangiriye hagenderwe ku cyerekezo 2050, icyerekezo giteganya impinduka zikomeye mu iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza. Kwizera John Patrick, i Kigali.